Bantu bacu, ishyanga ryacu, bene wacu, abavandimwe banjye, ese muri aho, muri amahoro? Ndababwira rwose nk'ubikunda, ndababwira kandi nk'ubishaka. Mfite intimba nyinshi cyane kandi yuzuye umutima wanjye. Imyaka myinshi mu buhunzi, 97, mbega igihe, mbega imyaka! Bwoko bwacu, bantu bacu, ese muracyibuka? Reka mbabwire, bantu banjye, reka mbabwire rwose mwumve. Abari kure mu nyumve rwose, abari hafi mu nyumve. Bwoko bwanjye, bantu banjye, ese ko utuje kandi ureba? Ese ko urwanwa kandi utuje? Ese kukubitwa nawe ugatuza? Bwoko bwanjye, bantu bacu, reka mbabwire, bwoko bwacu, dukeneye umuntu w'intwari. Reka nkubwire kandi wumve, weho nanjye, harya ni iki gituma dutuza bakatugaya? Bwoko bwanjye, bantu bacu, reka mbabwire, bantu bacu, byari bikwiye ko dutura, byari bikwiye ko dutuza, byari bikwiye ko duhaha, byari bikwiye ko duhaga. Bwoko bwanjye, bantu bacu, duheze ishyanga, turatuje ubu rwose, twaranyuzwe, turatatanye nk'abatagira iwabo. Bwoko bwanjye, bantu bacu, reka mbabwire, bantu banjye, reka mbabwire, bwoko bwanjye, reka mbabwire, shyanga ryacu, ubu tubuze aho tujya, ubu tubuze uko tubigenza. Bwoko bwanjye, bantu bacu, bakaturwanya, bakadupinga, bakadukubita, bakadutwika, bakatumwaza nk'ibisambo, bakadutwikisha amapine. Bwoko bwanjye, bantu bacu, reka mbabwire, shyanga ryera, shyanga ryacu, shyanga ryumva, igihugu turimo si icyacu, dukeneye rwose gutaha iwacu. Bwoko bwanjye, bantu bacu, harya ngo Kongo si iyacu? Mvuka ikibumba aho ku Burambo, umwami Ndeze yari mutware, ndi umuseyi w'umuremere. None ngo ngwiki? Reka nkubwire kandi wumve, umfashe nawe kandi umubwire, kandi nawe abwire n'undi. Bwoko bwanjye, bantu bacu, Kongo iyi mureba ni iyacu, Kongo iyi mureba ni iwacu. Reka nkubwire rwose wumve, yego rwose dufite abagabo, yego rwose dufite intwari, yego rwose dufite abasirikare. Bwoko bwanjye, bantu bacu, harya nkubwire nawe wumve, ubwo uratuje, uri amahanga, urarya rwose ukumva urahaze, ukaryama rwose ukanakanguka, Kongo yanyu warayitaye. Bwoko bwanjye, bantu bacu, reka nkubwire nawe wumve, ishyanga waba urimo ryose, bwoko, niyo watera inkunga icyama, wenda hari icyatera imbere. Bwoko bwanjye, bantu bacu, ishyaka rwose ko ryazimye, ishyaka rwose ko ryagiye. Bwoko bwanjye, bantu bacu, harya ubwo uratuje, uri amahanga, ujya mu kazi nk'uko ubishaka, uhembwa neza nk'uko ubishaka, utwara imodoka y'agaciro, ariko ubwoko, wumve neza, aho uri si iwanyu, ni intirano, kandi agatirano burya karanuka. Bwoko bwanjye, bantu bacu, tekereza wumve kandi kabiri, wumve rwose, unashishoze, unashungura ibingibi mvuga. Ese bavuze ngo dutahe, wajya he? Bwoko bwanjye, bantu bacu, ndabivuga rwose n'agahinda, intimba nyinshi ku mutima wanjye. Dufashe icyama, wenda dutahe, wenda dutuze, twubake iwacu, wenda turebe ko twaruhuka kwicwa rwose, turebe ko byahagarara. Bwoko bwanjye, bantu bacu, guhanga nk'uku si uguhanga, ni intimba rwose iri mu mutima. Agahinda nk'aka ntabwo kica, igiteye agahinda ni uko kagira mubi. Nzavuga wenda mpere n'umwuka, niyo nagwa n'iyo mahanga, niyo nagwa ahantu hose, ariko wenda ijwi nararivuze. Bwoko bwanjye, bantu bacu, reka nsoze mbabwira nti ntukifumbate, ahubwo twese dukorere hamwe.